Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abatesalonike. Turasoma ibice bibiri ku murongo wa 19 no wa 20. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ibyiringiro byacu ni iki, cyangwa ibyishimo, cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza, kuko ari mu cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Nitwa Alex. Ejo narabibwiye turimo tuganira ku ikamba ritangirika. Uyu munsi turaganira ku ikamba ryo kwishima cyangwa ry'umunezero, icyo mu cyongereza bise ngo ni crown of rejoicing. Hano muri Bibiliya ndi gukoresha ni Bibiliya yera, ni nayo ihuriweho n'abantu benshi, ni abantu benshi basoma, uretse ko iyo urimo gushaka gusobanukirwa ijambo ry'Imana wifashisha ni n'ubundi bwoko bwa Bibiliya. Hano rero turaza gukoresha ijambo nahisemo nkoresheje Bibiliya zitandukanye, ni ijambo rivuga ngo ni ikamba ryo kwishima cyangwa ry'umunezero. Nubwo ushaka hano wakoresha iri muri Bibiliya yera, ikamba ryo kwirata. Uru rwandiko iyo uhereye ku murongo wa mbere w'igice cya mbere bakubwira ko rwanditswe na Paulo na Silwano na Timoteyo. Nubwo rwitiriwe Paulo, ariko yari ari kumwe n'aba bene data. Ariko iyo arimo yandika ntago abavanamo, niyo mpamvu avuga ngo ibyishimo byacu ni iki. Nabo ubwo ngubwo aba bashyizemo, cyangwa ibyishimo, ibyirato, ibyiringiro, nibo ni Abatesalonike. Arabandikira rero akababwira ko ari bo afiteho iri kamba, nibo bafiteho iri kamba bano bene data. Iri kamba rero rizahabwa abantu bagize uruhare mu ivugabutumwa. Paulo niwe washinze iri torero ry'Abatesalonike, hanyuma aragenda akajya ryandikira nkuko tubona yabandikiye. Yanditse urwandiko rwa mbere, yandika n'urwa kabiri, ababwira ibintu byinshi. Uyu munsi turavuga ku ikamba yababwiye. Ni ikamba ryo kwirata, ni ikamba ryo kwishima, ni ikamba ry'umunezero, wanakoresha crown of rejoicing. Iri kamba rero ni ikamba abantu bazahabwa kuko bagize uruhare mu ivugabutumwa, bagize uruhare mu kuzanira abantu Yesu, bagize uruhare mu kuyobora abantu kuri Yesu. Ibi ngibi ubundi ni inshingano ya buri mukristo. Yesu yaravuze ngo mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose kuba abigishwa, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye. Niyo nshingano nkuru y'umukristo, ni ukuzanira abandi Yesu. Iyo niyo nshingano umukristo wese afite, guhindura abantu bakaza kuri Yesu. Kandi ntibizarangira gutyo, kuko azabyambikira abantu ikamba. Ugomba kubyumva yuko ufite inshingano yo kuvuga ubutumwa bwiza. Twese ntabwo tufite kuvuga ubutumwa mu buryo bungana, n'uburyo dufite ntabwo babungana, cyangwa se abantu dushobora kugeraho. Hari umuntu Imana iba yarahaye kugera ku bantu benshi, umuntu ikaba yaramuhaye kugera kuri bakeya, undi ikamuha kuba ashobora kuzenguruka amahanga menshi, undi ashobora no kutava mu gihugu cye. Ariko abantu huye abantu Imana igushyize imbere, ibi bagushyize imbere kugira ngo ubabwirize ubutumwa bwiza niba uri umukristo. Ahantu rero kandi hose uri uyu munsi, ndashaka kukubwira ko ari Imana yahakohereje. Ni Imana yahakohereje. Kandi iyo Bibiliya ivuze ngo mugende muhindure, mugende, biravuga ngo nimba ugiye genda, ariko uzirikana misiyo. Ushobora kuba ugiye mu butumwa bw'akazi, ushobora no kuba ugiye mu kazi bisanzwe, ushobora kuba ugiye mu isoko, ushobora kuba ugiye kwiga, ushobora kuba ugiye mu kintu icyo ari cyo cyose ugiyemo, no kuba ugiye gusura abantu. Nimba ugiye, menya ko ugiye ariko
ugiye no kuri misiyo, ni Imana ikohereje kandi ikohereje mu butumwa. Aha nkivuga ibi ndashaka kubabwira ko ubutumwa atari ibyo abantu bavuga gusa, ntago ubutumwa butambuka iyo tuvuze gusa, niyo tugenda ubutumwa buratambuka, iyo twambaye ubutumwa buratambuka, iyo dukora akazi dushinzwe ka buri munsi ubutumwa buratambuka, ubutumwa buratambuka. Ntago reka ntange ingero gatoya, ntabwo bisaba ubundi bwenge kuba wabona umusirikare uri mu kazi, ntabwo bisaba ikindi kugira ngo usobanukirwe ko ari umusirikare, ntibisaba ko abikubwira, ntibisaba ko abikubwira, urabireba ukabimenya. Hari ubutumwa ukuntu ari mu kazi biguha, hari ubutumwa biguha. Ushobora kubona reka mvuge urundi rugero, niyo wabona umusilamu ari umusilamu urimo neza, uri mu byo yizera neza, ushobora kubona atambutse ugahita uvuga ati uriya muntu ni umusilamu. Kubera iki? Kubera ukuntu ubona uzi abasilamu bitwaye. N'ibindi ni uko bimeze, n'ibindi ni uko bimeze. Umuntu ufite ubutumwa bwa Yesu uramureba ukamumenya kandi ubwo ngubwo akaba atambukije ubutumwa naho yaba atabumbuye akanwa. Reka mvuge, iyo umuntu ari mu kazi bisanzwe ashobora gutambutsa ubutumwa binyuze mu mirimo akora, kubera ukuntu ayikora neza, akayikora nk'ukorera se wo mu ijuru, akaba atambukije ubutumwa. Ariko kandi hari n'igihe umuntu agira opportunity bakamuha umwanya cyangwa se akabona uburyo yaccessinga abantu mukaganira, ni uburyo buriya ubonye bwo gutambutsa ubutumwa. Rero ndashaka kugira ngo nkubwire ntihazagira amahirwe na make upfusha ubusa ubonye abantu. Buriya Imana ibagushyize imbere kugira ngo babwirize ubutumwa bwiza. Hanyuma kandi ntabwo Imana izabireka gutyo gusa, Imana ibifitiye igihembo. Imana izakwambika ikamba ryo kwishima, ikamba ry'umunezero, crown of rejoicing. Ni ikamba uzambara kubera ko wagize uruhare mu ivugabutumwa. Abaririmbyi iyo baririmba baba bari mu gutambutsa ubutumwa. Iyo babikora neza babikunze bazahabwa rino kamba. Abapastori babwiriza ubutumwa, aba evangeliste babwiriza ubutumwa, abantu bose bafite uruhare mu ivugabutumwa bazambikwa rino kamba. Birasaba kumenya umurimo wawe ko ari ukubwiriza ubutumwa bwiza. Niyo nshingano ya mbere ugomba kumenya ufite ku isi. Uri umunjenere, waba uri umuganga, waba uri umukozi wo mu rugo, waba uri umucuruzi, ahantu hose uri, mu nzego za leta, mu nzego z'abikorera, mu ma ONG, ahantu hose uri, ndashaka kukubwira ko ufite misiyo ya Yesu. Imana yakohereje aho hantu kugira ngo kugira ngo uyerekane, kugira ngo uyivuge, kugira ngo Imana ihamenyekane, kubera ko yashyizeyo ambasaderi. Rero kugira ngo wambare iri kamba nuko uzaba warahagaze mu mwanya wawe neza wivuga butumwa, ukaba warahinduriye abantu kumenya Kristo, ukaba warabazanye kuri Yesu. Nta kindi kintu ushobora gukora gifite agaciro gakomeye nko kuzana abantu kuri Yesu. Nicyo kintu ushobora gukora kikanezeza Imana kandi ukazakibonera igihembo kizahoraho. Ikamba ry'umunezero, ikamba ryo kwishima. Ni ikamba rikomeye. Ndashaka kugira ngo uriharanire kandi uyikorere, ubwire abantu ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza Paulo yigeze kuvuga ngo ntago bunkoze isoni, ngo kuko ari imbaraga z'Imana, n'imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. N'imbaraga ihesha uwizera. Ihesha mu butumwa harimo imbaraga zituma abantu bizera bagakizwa mu butumwa tuvuga. Hanyuma rero ndashaka kugutera umwete kugira ngo uvuge ubutumwa bwiza.
Pawulo aravuga ngo ibyiringiro byacu, ibyishimo, ikamba ryo kwirata ni mwebwe Batesalonike twabwirije ubutumwa bwiza mu kwihana. Nimwe mudutera umunezero. Dushobora kubikora bitoroshye, abantu batabyumva, abantu badutuka, abantu mbese, ariko ndashaka kubwira ko ugomba kwishima. Abantu nibagutuka bakakubeshyera ibibi byinshi baguhora ubutumwa bwiza, Yesu niko yavuze, wishime unezerwe, ingororano zawe ni nyinshi mu ijuru. Ntibiguce intege, ahubwo uwambara imbaraga uvuga ubutumwa bwiza. Imana ikubikiye ikamba rikomeye, ikamba ryo kwishima, ikamba ry'umunezero, crown of rejoicing. Ndakurarika, ndakwinginga kandi ndagutera umwete, ndagira ngo wumve ko ari inshingano yawe kuvuga ubutumwa bwiza. Hera kubo mubana aho ngaho utuye, abo mubana, abagukikije, ubabwire ubutumwa bwiza. Aho ukorera bamenyeshe Yesu, babwire ubutumwa bwiza. Aho ugenda mu nzira, ibyo ukora byose, urugendo rwawe, menya ko inshingano ya mbere ari ubutumwa bwiza. Ntibizakubuza gukora indi mirimo yawe igutunze, ariko inshingano ya mbere woherejwe na Yesu kugira ngo uvuge ubutumwa bwiza. Ndagira ngo tuze gusoza, twaganiraga ku ikamba ryo kwishima cyangwa ry'umunezero, iryo mu Cyongereza bita ngo ni crown of rejoicing. Twaganiriye ko ari ikamba rizahabwa abantu kubera uruhare bagize mu ivugabutumwa, kandi naguteraga umwete kugira ngo wongere imbaraga muri uyu murimo. Nimba uri umwizera, shyira imbaraga muri ibi bintu byo kuvuga ubutumwa bwiza. Ushobora kuba utari intyoza mu kuvuga, ariko amagambo make gusa ashobora kugira umumaro, agahindurira abantu kuri Yesu. Ushobora no gutera inkunga abamisiyoneri bitangiye uwo murimo gusa. Ushobora gutera inkunga abantu, amafaranga yawe ukayashora mu ivugabutumwa, abantu bakatwara ubutumwa bwiza. Ikindi, ushobora no gusengera umuntu uzi ko akeneye Yesu. Ushobora kumubwiriza ukumva amagambo yawe abaye makeya, ariko gusenga ko wamusengera kandi Imana yumva amasengesho yawe, ukamuzana kuri Yesu. Hanyuma Yesu nawe akubikiye ikamba ryo kwishima, ikamba ry'umunezero. Ndagushimiye rero ko wateze amatwi ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha. Reka dusenge. Mana yacu, Mana yo mu ijuru, tugushimiye ko waduteguriye ibintu byiza. Tumaze kwiga irindi kamba, turasaba kugira ngo uzaduhe kuryambara, n'ikamba ryo kwishima cyangwa se ry'umunezero, crown of rejoicing. N'ikamba Imana yateganirije abantu kubera uruhare bagize mu ivugabutumwa. Mana, turakwinginze ngo njyewe n'abandi bose bumvishe ubu butumwa, ibihugu barimo byose, ubahe guharanira rino kamba kugira ngo bazaryambare, bagire uruhare, bambare imbaraga, bavuge ubutumwa bwiza bwa Yesu, bageze ubutumwa bwa Yesu ku bantu bose, kuko niko Imana ibishaka, ko tugeza ubutumwa ku bantu bose. Imana niyo mpamvu itwihanganira, ni ukugira ngo abantu bose bagerweho ubutumwa. Mana, turakwinginze kugira ngo njyewe n'abanyumvishe udutere umwete, uduhe imbaraga, tuvuge ubutumwa bwiza, hanyuma tuzambarira ikamba. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.